bikagusenya cyangwa bikakubaka. Ntabwo ari ibitekerezo biturutse hanze. Lincoln yaravuze ngo inzira yizewe yo guhanura ejo hazaza nuko harema. Nibyo ndimo nababwira ngo iyo utabona neza uko ejo hazaza hazaba hameze urahahimba. Uyu mugabo yaravuze ngo abagabo hafi ya bose bashobora kwihanganira ingorane, ariko niba ushaka kugerageza imico y'umugabo uzamuha imbaraga. Niba ushaka kureba imyitwarire, imico, ubunyangamugayo bw'umugabo uzamuha imbaraga, nibwo uzabona uwo mugabo nyawe. Ni nka bya bindi nyambabwira ngo ntabwo umuntu aba mwiza kuko abonye amafaranga, ahubwo abasanzwe ari mwiza amafaranga agatuma aba mwiza kurushaho. Nta nubwo umuntu aba mubi cyangwa akaba umugome kuko abonye cash. Abasanzwe ari umugome amafaranga akamufasha kuba we wa nyawe. Burya abagabo benshi babinyangamugayo kuko bakennye, kuko nta mbaraga bafite, nyine bakicisha bugufi. Ariko niba ushaka kureba imico y'umugabo n'ubunyangamugayo bwe uzamuha imbaraga. Lincoln yaravuze ngo ikimpangayikishije ntabwo ari uko Imana iri mu ruhande rwanjye, ahubwo ni ukuba njyewe ndi mu ruhande rw'Imana. Haleluya bene data. Kuko Imana yo izahora inkorera ibiri ukuri. Imana ntabwo ibera. Imana ihora ikora ibyangombwa. Wowe gusa guma mu ruhande rw'Imana, Imana izakora ibyangombwa. Yaravuze ngo ni byiza guceceka ugatekerezwa nk'umuswa kurusha kuvuga noneho abantu bo bakarekera kugushidikanyaho bakabona koko kuri umuswa. Burya iyo ucecetse abantu barakwitiranya, ntabwo bamenya niba uri umuswa cyangwa uri umunyabwenge. Ariko iyo uvuze kwa gushidikanya birashira muri bo, bakamenya icyo uri cyo. Igihe cyose ntacyo kuvuga gifatika ufite, aho gutuma abantu bagufata nk'umuswa, bakamenya uwo uriho, wakwicecekera bakagushidikanyaho. Hanyuma Lincoln yaravuze ngo inyuma y'ibicu burya izuba ntabwo rijya rirekeraho kwaka. Nyuma y'ibihe bikomeye ujye uzirikana ko izuba ryo ritajya rirekeraho kwaka. Hari igihe buzacya. Nyuma y'imvura nyinshi izuba rirongera rikaka. Nyuma y'intambara burya hari igihe amahoro yongera akaboneka. Nyuma y'ingorane, nyuma y'ubuzima bubi hari igihe byongera bigakunda. Ntukihebe, ntarirarenga. Lincoln yaravuze ngo ikizakubwira ko ufite icyizere muri wowe nuko uzajya ubona utenguhwa rimwe na rimwe. Ntabwo ari buri gihe uzatenguhwa, ariko ikizakubwira ko nta cyizere ufite nuko uzahora ubabaye igihe cyose. Arongera avuga ngo inzira nziza yo kurimbura umwanzi ni ukumugira inshuti. Yaravuze ngo mu buzima burya ushobora gushimisha abantu bamwe na bamwe mu gihe runaka, yewe burya ushobora no gushimisha bose mu gihe runaka. Ariko icyo utagomba kwizera nuko nta gihe na kimwe kizabaho uzabasha gushimisha abantu bose igihe cyose. Lincoln yaravuze ngo uko uzamuka mu ntera burya uba ubisikana na benshi baba bamanuka basubira hasi. Uzajye wibuka abo wasize hasi, unazirikane cyane abo ngabo muri kubisikana bamanuka wowe uzamuka, kuko abo ngabo nibo bazagufata igihe nawe uzamanuka usubira hasi. Ibyo mbona babwira uko utera intambwe, uko utera imbere mu bushobozi, ujye wiyoroshya kurushaho. Kubera ko iyo wikomeje hakaba ikintu cyatuma umanuka, urahuruduka nta nubwo umanuka. Ariko iyo wagiye wiyoroshya uko uzamuka, iyo habaye ikintu gituma usubira hasi uramanuka kandi usanga abantu bagutegereje. Lincoln yaravuze ngo ntushobora gutsindwa igihe cyose ukomeje urugendo. Burya umuntu watsinzwe ni wa wundi wahagaritse urugendo rutarangiye. Igihe cyose ugikomeje inzira kabone nubwo waba ugenda buhoro nta kabuza uzatsinda. Hanyuma yaravuze ngo ku iherezo ry'ubuzima ntabwo hazabarwa imyaka umaze, ahubwo hazabarwa ubuzima wabayeho mu myaka runaka. Hari undi mugabo uvuze ngo iyo ukiri muto igihe gishobora kuza imbere y'ubuzima, ariko iyo uri gusaza ubuzima buza mbere y'igihe. Gusa mu bibaho byose burya ubuzima nicyo cya mbere. Nta buzima igihe ntacyo cyakumarira, ariko ufite ubuzima igihe wagikoresha. Hanyuma Lincoln yaravuze ngo iyo nkoze ibyiza niyumva neza, nakora ibibi nkiyumva nabi. Iryo ni ryo dini ryanjye. Buriya idini ry'ukuri ni iri ngiri. Nukora ibibi ujye wiyumva nabi,
nukora ibyiza wiyumve neza. Uyu mugabo yaravuze ngo mpa amasaha 6 yo gutema igiti, nzakoresha amasaha 4 ya mbere ntiyazishoka. Numpa amasaha 6 yo gutema igiti, nzakoresha amasaha 4 ya mbere ntiyazishoka. Iki nicyo bita gutegura. Ibintu byose bisaba gutegura, ukimanukira ugatwika. Gutegura. Mpa amasaha 6 yo gutema igiti, nzakoresha amasaha 4 ya mbere ntiyazishoka. Iki nicyo bita gutegura. Uyu mugabo yaravuze ngo igisha abana kugira ngo bitazaba ngombwa kwigisha bakuze. Nudaha ubumenyi abana bizarangira ufite akazi kenshi gakomeye ko kuzigisha abana barakuze. Uzabigisha ari bakuru. Nudaha ubumenyi abana bizarangira ufite akazi kenshi kandi gakomeye ko kuzigisha bakuze. Yaravuze ngo ubugira neza niyo serivisi yonyine ibasha guhagarika imikoshi, imiraba, inyatsi zose ziri mu buzima bwawe. Kugira neza niyo serivisi yonyine yagukuraho inyatsi zose ziri mu buzima bwawe. Hanyuma aravuze ngo buri mugabo wese avuka ari OG, ari original, ari umwimerere. Ariko ikibabaje abagabo bose bapfa ari amacopies, bapfa batakiri umwimerere kubera sosiyete. Buri mugabo wese avuka ari mwiza, ari umwimerere, ariko sosiyete ikamuhindura mubi. Hari umufaransa wigeze kuvuga ngo l'homme n'est naturellement bon, c'est la société qui le rend mauvais. Umuntu avuka ari mwiza ariko sosiyete niyo imuhindura. Yaravuze ngo niba utaratsindwa na rimwe no kutigeze ubaho, niba utarahomba na rimwe no kutigeze utunga, niba utarangwa na rimwe nabwo nuko utigeze ukunda. Nuko ubuzima bumeze, buri kimwe cyose kigira icyacyo. Yaravuze ngo inshuti yawe ni yayindi muhuje abanzi. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye cyane ku rugo n'ubukwe no gushinga urugo. Yaravuze ngo ubukwe, urugo ntabwo ari ijuru cyangwa ikuzimu, ahubwo ni purigatori gusa. Purigatori mu myizerere gatolika ni hahandi umuntu ajya iyo amaze gupfa kugira ngo atunganyirizweyo azabone kujya mu ijuru cyangwa mu muriro. Ariko purigatori banze birangira ugiye mu ijuru. Urugo rero uko warutekereza ntabwo ari ko rusanga. Nshimire Nonowera wansobanurira ibya purigatori ku munsi w'ejo. Hanyuma yaravuze ngo imbabazi zera imbuto nyinshi kandi nziza kurusha ubutabera. Arongera avuga ngo nta kintu na kimwe kuri isi kidashoboka ku mutima ufite ubushake. Yaravuze ngo nta kintu kibi kibaho, ahubwo ni uburyo amaso yawe arebamo. Arongera avuga ngo munyemerere mbabwize ukuri, igihe maze kuri iyi si nta na rimwe nigeze mbona urwikekwe n'ishyari bigira ikintu bifasha umuntu uwo ari we wese mu bihe byose. Aravuga ngo niba ushaka kugera ku ruzakurikiza iyi formule, ntugashyire ejo icyagombaga gukorwa uyu munsi. Uyu munsi ni wo wawe. Yaravuze ngo umuntu umwe arahagije apfa kuba afite ukuri. Arongera avuga ngo ibyishimo bya buri muntu n'inshingano ze. Nutabikora ninde uzabigukorera? Nutishima nk'amahitamo ninde uzabigukorera? Nutabaho ninde uzakuberaho? Ibyishimo bya buri muntu wese n'inshingano ze. Yaravuze ngo ugomba gukora ibishoboka ukikuza ubwawe ku giti cyawe, utitaye ku bushobozi bwa sogokuru wawe cyangwa so. Hanyuma mu magambo yose Lincoln yavuze nasoreza kuri iri ngiri. Uyu mugabo yaravuze ngo nimpfa nzapfa rimwe, nibanyica nzapfa rimwe gusa, ariko kubaho utinya urupfu buri gihe ni ugupfa inshuro nyinshi, ni ugupfa uhagaze. Uzi kubaho utinya urupfu buri gihe uhora wikanga ibintu biri bukwice, ni ugupfa uhagaze. Aya ni amagambo